mwongeye kwirwa bakunza Pilot Rwanda aho muherereye mu cyasaruke z'isi yose nkomeze mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe ni Pilot Rwanda wa musore ugere bageza amakuru menshi bagiye atandukanye ya YouTube channel musangaho amakuru y'imyidagaduro imikino ndetse n'andi makuru menshi abagenda cicikara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda nk'ibisanzwe rero kugira ngo ujyubasha kudukurikira ujyukanda subscribe like na share ubundi amakuru akomeze atugereho gatanu kuri gatanu n'abatindi rero ngiye kubagezaho imwe mu nkuru ikomeye cyane abanyarwanda batari bazi bagiye kumenya namwe makuru mashyashya ni breaking news nyuma yuko abanyarwanda benshi batari bazi aya makuru ariko twagerageje gucukumbura aya makuru atugeraho akaba ariyo mpamvu tugiye kuyabagezaho bamwe mu bayobozi bari bakuriye gereza ya Nyarugenge bakaba baramaze gutabwa muri yombi bakaba bariga kwiba umwongereza uhafungiye amafaranga akayabo k'amafaranga ubu rero tukazije kwagezaho ese bamwibye bate byageze bite kugira ngo aba bayobozi bari bakuregereza Nyarugenge babe batabwa muri yombi niyo nkuru ngiye kwagezaho gatanu kuri gatanu inyandiko y'urukiko ivuga ko uwari ukuriye gereza Nyarugenge iri Mageragere muri Kigali n'umwungirije bafunzwe baregwa kwiba umwe mu bayifungiyemo ufite ubwenegihugu bw'ubwongereza Chief Superintendent of Prison CSP Kayumbi Nosa wari ukuriye gereza Superintendent of Prison SP Eric Ntakirutimana wari umwungirije na Ephraim Mutamaniwa wari ushinzwe iperereza muri gereza bafunzwe mu kukwe bafunzwe mu kwezi gushize ubugenzacyaha bwabwiye ibinyamakuru byo mu Rwanda ko baregwa ubuhemu inyandiko y'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge dukesha BBC BBC ifite kopi igaragaza ko imfungwa ifite ubwenegihugu bw'ubwongereza ihafungiye visa debit card yayo yatangiye kwibwaho ikoreshejwe atabizi kuva mu kwezi kwa 2020 kugeza mu kwa mbere 2021 akibwa amafaranga arenga miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda abaregwa bahakana ibyaha baregwa bavuga ko nta gihamya kandi bo batazobereye mu by'ikoranabuhanga basaba gufungurwa bagakurikiranwa badafunze aba bategetsi bagereza baregwa kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa urusobe rwazo umaze bagatumiza ibintu bitandukanye birimo za telefone cya ibiribwa inzoga n'ibindi bakoresheje imyirondoro na simukadi za bamwe mu bagororwa bafunze ubushinjacyaha buvuga ko bufite ibimenyetso birimo abatanga buhamya na telefone ngendanwa zaguzwe zitumijwe hakoreshejwe iyo karita izo telefone zikanakoreshwa n'abaregwa inyandiko y'urukiko ikomeza ivuga ko ubushinjacyaha bubarega kwifashisha umwe mu bafunze uzobereye mu ikoranabuhanga kugira ngo babigereho umuturage ufite ubwenegihugu bw'ubwongereza uhafungiye yakoreshaga iyo karita mu kugura imiti ye akaba yaraherukaga gukoresha ikarita ye mu kwezi kwa munani 2020 nk'uko inyandiko y'urukiko ibivuga mu kwiregura Kayumbi Nosa yavuze ko atazi iby'ikoranabuhanga kandi yagambaniwe n'uwahawe ibikoresho by'abafunze birimo visa kazi na mudasobwa kandi amenye ko habaye kwiba yasabye umufungwa wibye gusubizaho ayo mafaranga yibwe ariko uwo nabikore ariko urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwavuze ko hari impamvu zikomeye zituma abaregwa bakurikiranwa bafunze rwategetse ko bakomeza gufungwa by'agateganyo aba baregwa bajuririye uwo mwanzuro mu rukiko rwisumbuye urubanza rwabo rukaba ruzasomwa ku wa kane w'iki cyumweru guys gira ngo murabyumva ko ari inkuru ibabaje cyane ni inkuru ibabaje kubona abacungagereza na abacungagereza ndetse ni nabo bari bakuregereza Nyarugenge bakaba baratawe muri yombi muri uku kwezi kwa mbere mu ntangiriro z'uyu mwaka 2021 batabwa muri yombi bashinjwa ubu bujura bw'aya mafaranga akayabo k'amafaranga arenga miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda kuri uyu mugororwa ufungiye muri gereza Nyarugenge ufite
ubwenegihugu bw'Ubwongereza. Guys, yangu muruva ko ari ibintu bikomeye cyane, tuzakomeza tubakurikirane iby'uru rubanza nuko byose bizagera. Ni Pilot Rwanda rero nk'ibisanzwe, komeza ubane nange, reka dukomeze n'andi makuru avugwa ku bijyanye n'abayobozi bashya bahawe imyanya muri guverinoma y'u Rwanda. Harimo nka Gatabazi wagizwe ministre wa local government wa Minaroke, ndetse n'abandi bayobozi bashya bashyizweho. Ni mu myanzuro yafashwe mu nama ya guverinoma yateranye ku itariki 15 Werurwe 2021. Ni Pilot Rwanda rero, reka dukomeze. Mu gihe mu minsi yashize inama y'abaministri yabaga hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga hirindwa icyorezo COVID-19, iyo kuri uyu wa mbere yabaye abagize guverinoma bateraniye mu biro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro, kandi bubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo COVID-19. Witegereje mu itangazo ry'ibyemezo byafatiwe muri iyi nama y'abaminisitiri, biboneka ko nta bintu bishya byinshi byagaragayemo, ariko kandi n'ibyafashweho ibyemezo biboneka ko imbaga yari bikeneye. Duhereye ku masaha y'akazi, inama yayongereye ku buryo umukwabo watangiraga saa 2 z'ijoro ku ngamba zivuyeho urajya utangira saa 3 z'ijoro, kandi ingendo z'umunsi zigatangira gusubukura saa 10 za mu gitondo. Kubirebana n'amasaha y'akazi, ibikorwa byose byemereye gukomeza, guverinoma yemeje ko bizajya bifunga saa 2 z'ijoro, ni mu gihe byafungaga saa 12 z'umugoroba ku ngamba zivuyeho. Kubirebana n'ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara, ndetse no hagati y'uturere dutandukanye tw'igihugu, zari zigiye kumara hafi amezi agera muri 3 zibujijwe kuri inshuro ziremewe. Ikitonderwa kiri ku turere twa Bugesera bwo mu ntara y'Iburasirazuba, Nyanza na Gisagara two mu ntara y'Amajyepfo. Nta mpamvu zasobanuye mu itangazo ry'inama ya guverinoma k'umwihariko washyizwe kuri utu turere dutatu zibuza kujya no kutuvamo. Gusa guverinoma yemeje ko amabwiriza yihariye kuri utwo turere dutatu azatangazwa na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Uyu mwanzuro wo gufungura intara n'umujyi wa Kigali ndetse n'uturere uje mu gihe benshi bari bawunyotewe, kuko hakunze kumvikana binubira ko bazitiriwe mu ntara baratandukanijwe n'imiryango yabo kubera izi ngamba zishyirwaho. Imodoka zitwarira abantu hamwe mu buryo bwa rusange, ni ukuvuga za bisi, noneho zemere gutwara abantu batarenze 75% by'umubare wabo zemereye gutwara, ubundi zatwaraga 30%. Abatwara za bisi basabwe kugenzura ko abagenzi bahana intera kandi bagatwara gusa abambaye udupfukamunwa. Guverinoma kandi mu nama yayo kuri uyu wa mbere yemeje ko inama zikorwa imbona nkubone zemewe. Yashyizeho 30% by'umubare ntarengwa wabitabiriye inama. Yanemeje ko abitabiriye inama bagomba kwipimisha icyorezo COVID-19 mu gihe umubare wabo urenze abantu 20. Izi ngamba zashyizweho, guverinoma yemeje ko zizatangira kubahirizwa kuva kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 z'ukwezi kwa gatatu, zikazongera kuvugururwa nyuma y'ibyumweru bibiri hashingiwe ku isesengura rizakorwa n'inzego z'ubuzima. Kuri uyu wa mbere kandi, nk'uko byatangajwe n'ibiro bya Minisitiri w'Intebe, biboneka ko Perezida Paul Kagame yakoze impinduka mu butegetsi abereye ku isonga. Uwari guverineri w'intara y'Amajyaruguru Bwana Jean-Marie Vianney Gatabazi yagizwe Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, asimbuye Profeseri Anastase Shyaka kugeza ubu udafite undi mwanya mushyuzwi bamushyizemo. Uwari Minisitiri w'Inganda n'Ubucuruzi kandi Madame Soraya Hakuziyaremye we yagizwe guverineri wungirije wa Banki Nkuru y'u Rwanda. Kuri ministeri yategekaga hashyizweho Madame Beata Habyarimana. Ni mu gihe kubategekaga intara hafi ya bose bahindutse, uretse Madame Alice Kayitesi wagumye gutegeka intara y'Amajyepfo. General Emmanuel Gasana wahoze ategeka intara y'Amajyepfo nyuma y'igihe yongeye guhabwa gutegeka intara y'Iburasirazuba. Naho Madame Dansira Nyirarugero we yahawe gutegeka intara y'Amajyaruguru. Ni mu gihe Bwana Francois Habitegeko wari meya w'akarere ka Nyaruguru mu Majyepfo y'u Rwanda, nawe yahawe gutegeka intara y'Iburengerazuba, asimbuye Bwana Alphonse Munyantwari wari guverineri w'iyo ntara. Akhogira ubusaye rw'i America i Kigali. Nyuma yo kubagezaho bimwe mu bikubiye mu byemezo by'inama ya guverinoma ku ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19, ijwi ry'Amerika yashatse kumenya uko abaturage batandukanye bakiriye ingamba nshya zashyizweho. N'ibitekerezo mwakusanyirijwe na Eric Bagirubusa. Twabyishimiye rwose, kuko twari tumaze igihe kinini turi mu gashomeri nkatwe twakoreraga hano mu makampani y'amajansi. Twishimiye yuko bafunguye ingendo, ubu ngubu tugiye kongera tukazaza tubona amafaranga yo kwishyura inzu, tukabona n'ibyo kurya, n'abagore bacu tukongera bakambara, n'abana bagasubira ku mashuri. Mwatangiye kuyafata aya mbere? Ntabwo turatangira kuyafata, ariko turishima yuko dushobora kuza kuyafataho mu kanya. Duturutse mu Ruhango. Twabyishimiye cyane, byatunejeje kuko twari tumaze igihe twicaye nyine, tukaba dusubiye mu kazi. Ngomba kwitwara neza mu kazi, tukambara
agapfukamunwa neza dukaraba intoki ubundi tukazafata urushinge rero ikindi gihe kigeze twarabye cyane kuko ntacyo twakoze nawe twari twarakoreye twarayariye yarashize ngo dusubiye mu kazi urumva ko bidushimishije nabyakiriye neza kubera yuko ntago narindiho neza cyane ariko abana bacu bariho nabi kubera ko nta kazi nari mfite kampani zacu zari zifunze icya kabiri banyiramazu twatwe barimo amadeni imana idushoboje tuzagenda tubona buke buke ubushobozi buke kugira ngo twishyure amadeni y'abanyiramazu n'abana bacu bakomeze kwiga kandi n'ubuzima bugende neza kuva ubuyobozi bwice bukavuga bati reka dufungure intara natwe twakoreraga hano urabona ko twari turiho nabi ikintu navuga cyashimishije nuko bafunguye uturere kongera tugaharirana n'umujyi wa Kigali kubera abacuruzi nabo bari mu gahinda rero ubu byadushimishije kuba intara zemeye guhahirana n'umujyi wa Kigali kuba bafunguye ingendo zo mu ntara twabyishimiye kuko hari abantu benshi bari bafite ibibazo byo kujya no gusura ababyeyi nkange ikinjyanye mu ntara bahise bamamagara ko mubyara wanjye yapfuye ubwo rero kuba bafunguye ndishimye ko mbashije kubona uburyo bwo kujya kumushyingura ahari abatafunguye ntabwo nari kubona buryo cy'injyanye nabwo naherukaga mva gushingura ejo bundi mu byo mu kwa cyenda navuyeyo muri iguma mu rugo iherutse kubaho navuyeyo nyine maze iminsi ibiri mvuye nabwo bahita bafunga intara ubwo rero ubu nari navuye nabwo gushingura muri make njye nubwo njyayo njyanywe n'ibibazo ariko nanone ku rundi ruhande iyo abo bantu bapfuye tuba dufitanye ubumwe mba nabonye buryo cyo mbashingura mu bibi ni byiza tugomba gushima Imana ntabwo byatuma nishima kuko bose bibaho bituma bishoboka yuko mbona njya kubashyingura byambabaza cyane bibaye nkaba ndi mu rugo nkabura buryo kijya kubashyingura ariko byishimye kuba bafunguye ingendo n'ubwo mbyara njya apfuye nkaba mbonye uburyo kigo kujya kumushyingura twabyakiriye neza kuko twari tumaze iminsi tudakora kandi twari tumeze nabi ariko atari cyane nyine ariko nyine nyagasani yadufunguriye nta kibazo dufite mwavuga ko mwahombye iki muri iki gihe cyose wese ubudahomba kumara amezi abiri n'iminsi cumi n'umwe udakora urumva bitabari hatari nyine nyagasani yabikoze ingamba twazimenye mu saa sita z'ijoro numvishije meze neza nta nubwo nigeze nsinzira ni ibintu twakiriye neza kubera yuko urabona abantu twari tumaze iminsi dusa nk'aho intara zifunze urumva n'ubundi nkatwe tuba dufite business tuba dukora intara zidafunguye aba ari ibibazo kubona n'abakiriya biba bigoye cyane ariko ikintu dushimira cya mbere leta ni uko yabashije kuba yafungura intara ubu turizera neza yuko business yona zigiye kurushaho kumera neza amasaha nawe ni ikintu twashimye cyane kubera ko amasaha ari mu bintu kuko abantu benshi birirwa bashakisha buri umuntu aya masaha bongereweho dushobora kuba wenda hari igihe umuntu igihe cyose yajya akenera serivisi yajya ayibona bitewe n'amasaha runaka akavuga ati naza kuyibona ikintu twasaba guverinoma ni uko nk'abantu twagiye duhura n'ibizazane by'ingaruka twagezeho na covid ko wenda bagira ikintu badukorera kugira ngo natwe nka bizinesi zacu zagiye zigira ibihombo bakagira ikintu wenda badusayidira bakaba baduha n'amafaranga kugira ngo turebe ko twabona ko twakongera kwisuganya